mwitwara nk'ibisambo, mwitwara nk'abasahuzi, mwitwara nk'abangizi, mwica ibyo mushaka kugira ngo insanganyamatsiko yacu rero turi kuvuga ku bijyanye n'uko abanyamakuru bijanditse mu mupira w'amaguru bakawuzonga ndetse bakazonga n'amakipe muri rusange mu kanya tujye impaka tuti n'ubuyobozi bw'amakipe bubigiramo uruhare. Mize ntekereza abayobozi baguze abanyamakuru baciye agahigo mu kugura abanyamakuru. Umuntu wa mbere ni Juvenal Mvugiyehe waguze abanyamakuru arabagura ariko nundi nanone uri guca agahigo n'icyamani w'ikipe ya pe ya hanyuma Leonidas na mutangazaji munyamere wetse gato ku murongo wa telefone turi kumwe na perezida w'ikipe wa Gasogi akaba na n'umuyobozi w'igitangazamakuru Kakoza Nkuriza Charles, tumuhe ikaze mu kiganiro. Kenzi mwaramutse neza cyane. Mwaramutse, tugwaye ikaze ku Isibo FM 98.7. Murakoze. Twari mu kiganiro ahanini ndi kumwe na Leonidas mutangazaji ndetse na Shimye Joseph na Migambi Gerard nk'abasesenguzi bari kudufasha ku ngingo tuganira, aho twibaza ku ruhare rw'itangazamakuru rya siporo by'umwihariko tuba specific ahanini mu myubakire cyangwa se icyo ryaba rifasha mu kubaka amakipe ariko no kuyasenya. Ariko tunibaza niba koko ritaba riyasenya. Kenzi natangira nkubaza, uri umuyobozi w'ikipe ukaba n'umuyobozi w'igitangazamakuru, ese ubona uyu munsi itangazamakuru rya siporo umurongo ririmo wubaka amakipe cyangwa pourcentage nini niyasenya? Aho bamwe bibaza usanga umunyamakuru yarafashe uruhande, umunyamakuru afite ikipe afana, abanyamakuru baricara bagapfa, indege ikipe itabasohokanye n'ibindi byinshi ukurikira. Niwe itangazamakuru rya siporo ubona gute mu ibyo byo gufasha ikipe nyakwa Kenzi? Urashaka ko mbabwize ukuri cyangwa urashaka ko ngo ukuri ijana ku ijana? Ukuri ijana ku ijana, ukuri kuryana. Yego, kuryana turagushaka. Mbere na mbere nabanje kwandikira mutangazaji mubwira nti ubundi murashaka hiki ko ari mwebwe muri mu kwivuga. Ndavuga ni cyambere w'umutangazaji, uri umufana cyangwa se uri umuvumbyi wo muri APR? Ndabyemera rwose. Nkurikizaho uwitwa Leonidas ko ari umwangizi akaba n'umushukanyi wo muri Kiyovu. Ndaza ngaruka kuri wowe, urabizi ko sinzi uko umeze ahubwo birenze uri umupropagandiste muri Rayon Sport. Kugeza n'ahantu mushobora kubesha abafana mukababesha abakinnyi b'ibitangaza bamwe batanashobora no kuba bahagarara mu kibuga ngo bafunge baro. Urebe reka mpera aho ngaho, biragaragara ko mwebwe muri abangizi cyane, ariko bamwe muri mwe ariko yego cyangwa abenshi muri mwe, kuko hari aho namubwiye nti rest in peace true journalism or professional journalism. Yes, ndanavuga ngo meyi Kajugiro Sebarinda as soul rest in peace na ko rwa kana Gaspar Prito. Yego, na Kajugiro umwuka cyangwa roho ya Rwakana Gaspari Uwiteka ituza ahantu hatagatifu. Nashaka kuvuga ikirere, bivuga yuko duheruka kumva siporo ishobora gufasha ekipe mu gihe cya nyakwigendera, ndetse na bagenzi be bakoranaga batari bafite n'amikoro nk'ayo mufite, ariko bari bakunze ibyo bakora. Mwebwe rero mwitwara nk'ibisambo, mwitwara nk'abasahuzi, mwitwara nk'abangizi, mwica ibyo mushaka kugira ngo kubera inyungu zanyu mugahotora ibyo mwakabaye mufasha mukabesha rubanda. Ndashaka kubwira ko mfite agahinda, murababaye cyane. Mundeke mvuge nimwe mwambaye ijambo. Yego rwose, wagahinda n'uburyo ibintu mubyishe amakipe muhera kuri buri munsi. Nta makuru akibaho, habaho gusenya gusa buri byo mukora buri munsi. Ndibaza eske muri football analysts muri informinga muri abanyamakuru mubwira abantu amakuru, cyangwa se muri abantu muza gushepinga agenda iri negative? Mwirirwa museka ngo amakipe ntiyujuje ngo ya Kigali na polisi ngo stade iriho ubusa, ariko muzi uburozi muzinduka mupika mu matwi y'abakuzi b'umupira w'amaguru, mubangisha amakipe muyasenya muri mu nyungu z'amakipe amwe nabo. Reka mbabwire kugeza uno munsi murahemukira n'izo kipe mwitwa ko mufana, ndavuga ubwo izo muha ibyubahiro birengeje mukanazibesha mukabesha n'ibitariho, izo mwirirwa mupfa ibyo mupfa murabizi, urabyumva?
kugira ngo mugiyeyo mubona karyo. Ndatekereza ko ibyo bintu bwabyo biteye agahinda, mwisha umupira ku rwego mutarabona. Nanjye ubwanjye arijye nicara nkumva ndababaye nkavuga ariko se urubuga rw'imikino rukureho mbigenze gute? Ariko ngaceceka, ariko reka nongere ko ni n'ikibazo ndi bushyire mbere na mbere kuri Minisiteri ya Siporo itakora icyo bita communication agenda mu buryo bwo guteza imbere siporo, ikemera ko mwirirwa muyitoberamo agenda ikora mukirirwa mubyica ibintu mukabigira isupu n'igikoma kivanzamo n'ibindi bintu ntazi. Noneho rekaze ngaruke n'ahandi, birababaje biteye isoni n'agahinda ibyo mukora mushobora kuba mutabizi, ariko muzi ko abana bavuka bari mu kubumva bazakura banga umupira, bazakura bazi ko umupira nta kirimo, bazakura bazi yuko buri ibintu byose murabyita nta n'ikipe yanavuka ngo izagira abafana. Niba mushobora gufata umunsi wose mukirwa mutuka gasogi, mugafata umunsi wose mukirwa mutuka Ice Kigali, mugafata umunsi wose mukirwa mutuka polisi, mugafata umunsi wose mukirwa mutuka Vision, mugatuka Amagaju, mukajya kuri Kiyovu, mugakora iki? Ariko se uko niko kubaka umupira ko bizagira n'ahantu ahubwo sibyo, bikagira n'ahantu abantu ubwo bakabasanga muri studio bakabiyamo kubera kubabeshya. Reka ngaruka ku kindi, yego, natwe bandi bitangazamakuru n'ihuriro ryacu MOF dufite ibibazo bikomeye, ntabwo twakwemera amarurerwa kwakorerwa kuri media dufite ububasha tunayobora. None ngereka mbivuge nitwe natwe ubwacu turimo fatanya ibikorwa banyu kugeza naho no muri media y'igihugu bidogera, mu gitangazamakuru cy'igihugu bidogera. Ejo bundi nibwo navugaga ko mukoresha imvugo zirimo racisme, mutangira kwita abanyamahanga ngo ni abajigo, nabiciye hari wanjye, ariko ndakora n'ubuvugizi ku buryo n'ahandi bicika izo mvugo nyandagazi. Sibyo, uyu munsi wa none ni mwebwe mushaka kugurisha abakinnyi, ni mwebwe mushaka kugenda ibyo mukora mu ekipe, ni mwebwe mushaka. Uyu munsi wa none inda nini imaze gusumba professionalism. Get back to your senses. Murakoze. None nyakubaha Kenis, twavugaga tuti umuturage usanzwe, umuturage, umuturage perezida w'ikipe n'uwo kubahwa. Muyobozi, ntabwo mwebwe abayobozi ndakubaha cyane perezida, ntabwo abayobozi b'amakipe mugira uruhare namwe mu kuba mugura abo banyamakuru cyangwa mutugura mugatuma natwe nyine natwe twivuge. Dufite ibibazo nitwe natwe turabafatanyabikorwa banakomeye mu kwangiza ibi bintu. Iyo wumva umuntu atinyuka kuvuga ubusa ukamushyigikira nawe ati sha urakagaba sha komeza wenyegeze, urimo urubaka ibiki? Uyu munsi wa none amakipe yewe n'abaperezida badakunda umupira ahubwo afite utundi tuhide na agenda, mumwirwa mubakandira utunyenyeri. Uyu munsi wa none hari ikibazo kirimo gikomeye, nge ntekereza yuko nisabira minisiteri ku bufatanye wenda na ligue, ku bufatanye na federasiyo, ko bakwiriye kuduhamagara twashaka tukagira umwiherero twese tukavuga tutereko ibintu turimo ni ibiki, ko ibintu bimaze kugera ahantu habi. Ndabwo urugero rwa hafi buriya nk'uyu munsi wa none sibyo, n'abantu mwe muzi usibye ko baperezida b'amakipe batazi uburenganzira bwabo, muzi ko buri munsi mwazajya mwirirwa muri mwitaba muri mu nkiko muri damage ntuza repair n'ibindi nk'ibyo, kuko ibyo muvuga byose 99% bigize ibyaha. Twebwe rero nk'abaperezida b'amakipe turi abantu b'abafatanyabikorwa mu mugambi mubisha wo kurimbura football no kwica sport. Joseph hari icyo avuga na Leonidas yarakomojeho cyo kuvuga ngo nimwe wenda mugura abanyamakuru perezida ibyo abayobozi b'abakipe baba babikora ku buryo ikiganiro abantu bashobora kugicamo kabiri tuvuge wavuze uti mutangazaji uraperi wowe Vostinyo si n'ukuba nisiga n'irangi Leonidas abantu iyo kipe kuki yo iha uwo mwanya uwo muntu, kuki umuperezida w'ikipe yemerera uwo muntu agere ku ngingo? Yego, mwakoze akantu kameze nk'iterabwoba muri ya negative agenda setting bamwe muri mwe mufite, mukabanza mugapompa umuperezida mukamuhata mukamusebya mukamutwika mukagira n'uko byambara imbere umuntu w'Imana kubera harimo abanyabwoba. Reka twese ntabwo turi abantu bakoze muri mahogane, harimo abakoze mu bikenyeri sibyo, bakagira ubwo bakavuga ati DC noneho Leonidas arasinduka dushyira ku cyokezo noneho Faustin aradutwika Sekaryongo atumire nabi bagatangira bati ariko mwajya mukareba Sekaryongo we wenda mukare uburyo mubiringaniza reka mvuge nka Leonidas ubwo rero mumaze gukwa
bagutereye ikintu kimeze nk'iterabwoba na chantage ariyo bita blackmailing babantu disi kubera intege nke no kuvuga bagahita baza bagatangira kwigura nuko batangira rero babazana mugatangira kubakora mu mufuka muri abana bamwe muri mwe bo umuti perezida uko uvuze inzego bireba harimo abanyamakuru twebwe natwe niyo mpamvu twashyizeho iyi ngingo kugira ngo twikosore reka twikomatanye nitwihanye kwisabira minisitiri abishoboye pe yaduhamagaza twese tukicara yewe nabo mu bitangazamakuru bakaza tukareba icyo twaramira hakiri kare n'ubundi tugiye kubiba urwango tugiye kubiba ibintu bibi turimo turakora ishyano ibingibi birababaje Kenzi reka tugushimire ku mwanya uduhaza n'umuti yaduha nawe ugira ngo ugire oya president twemeye nge nihanye by'umwihariko twavuze tuti turi hano Kenzi urakoze cyane ubiciyemo neza arakoze cyane president kutwunganira migambi ngira ngo kugira ngo tutaza no kubafata igihe kinini n'ubundi bwo turahita duterurira aho ngaho ho kureba umuti urabuwe ibibazo twagiye tubyidentifia twanze kuvuga amazina abanyamakuru rwose amakosa ni menshi tujye tubwizanye ukuri abo wabyize abo utarabyize uyu munsi bose bayobotse niba twavuze tuti byageze no mu biryo kavuga ngo wowe ngo mutangazaje ngo yagiye kurya icyorongi ngo yarwaye ubuze icyorongi kanaka nawe ati uyu noneho atanga abakobwa ati Faustino nawe muri Rayon Sport ukora ibi rero ni dance nawe muri Kiyovu ati wenda ari buryo wangagaye kanaka n'urugero ubwo ibyo byose urumva icyasha kiri ku itangazamakuru ariko migambi Kenisa bivuze neza ndihana ariko nanone ntibibuza ko nibibuza ko oya buryo wihana ntabwo wongera ibyo iyo wongeye ibyo wihane wenyine aho kugira itegereza abandi nabo bazagenda ibyo nakora yaje nihanye ariko nanone nibibuza ko utavuga ibibazo uko biri none se iyo Kiyovu warukomojeho ubu ntiri kugigagurana na FIFA kandi kubera ibibazo byatejwe n'uwayiyoboraga ibyo nanone ntibikuraho ko umuntu yavugishwa rega ndewe ariko rero nidahari ibyo dukwiye kugabanya byinshi rwose ibyo byo kwinjira mu makipe mu buzima bw'umuntu ngewe niba uri umunyamakuru saba akazi vuga uti nabyemeje umwuga nkuvuye mu ngiye gukomanga muri gasogi bahamagaza akazi muri kiganiro cya gasogi oneya wenda umwanya wa gasogi oye tangaza mukuru ryabaye turufu oyo ku harabita gutera nicyo gicyo kene sasoreje ukigikangisho uvuga uti giye kugira ngo uyu muntu azambore acishe make cyangwa dukorane oya kugira ngo ati ntajya mvugisha nta nansuhuza reka manze mugabeho bombe mukubita agatwaro ejo azampamagara cyangwa se umunyamakuru umuntu w'umuyobozi wi akavuga ati kugira ngo runaka mujya muri APR uyu muntu atuvuga nabi reka tujye kumuramutsa tubiringanize wa mugani nuko nkunda kubivuga azajya tugenza make arabu wacu igambi ngira ngo turimo turashaka umuti umuti nta n'ikindi nuko buri muntu wese ibintu ikibazo iyo kiriho uwo kireba yumva yuko abanza ku mbere yo kugisaba ko mugenzi wawe ari wugikemura nawe ubanza ukakikemuraho nkuko ni namwe mwana kutangiza iki kiganiro ni namwe mwabana buriya nge nshima umuntu ubundi gukosa na ni kamere muntu ni kamere muntu ahubwo ikibi ni uhoraho uhorahozaho buri munsi ukosa usubira mu kuba usubira mu ikosa wakoze ejo kuba rero natangira nshimira isibo iri tsinda ry'abanyamakuru mwabanje no kwemera icyaha buriya umuntu yemera icyaha mbere y'uko abanyarwanda nibo babivuga ngo mbere iyo ujya gukiza indwara urayirata ubwanyu mwabanje kwemera ko muri abanyamakosa natwe tuba abanyamupira twemere ko turi abanyamakosa abanyamakipe wenda nubwo nta kipe nyoboye ariko twagiye tuzibana hafi buriya niyo umuyobozi unamugira inama nk'ubu nkaba nabwira Joseph rega buri uzagenda urano kuza muri na deba nawe ubutaha azafite ibyo azagenda abwira abagenzi bati mwakosoye ibiko bigaragara ko uzagende ntubebe mutangazaje burya nanye mba ni umufatanyacyaha abantu nitwumve yuko tube twemere icyaha ikosa riba ikosa icyiza kibe cyiza uwe gushakira yuko ikosa bajya kurisiga amavuta kugira ngo rize ngo ariko urabona iyo urabona tuyihorere niba koko hari n'ikindi kintu kimwe nk'ubu musuka w'amakipe namwe cyane cyane itangazamakuru buri munsi ntimukarebere yuko umupira ari ikintu abantu 11 bajya mu kibuga gusa hari nk'ubu wenda twazagira n'undi mwanya w'iyo deba yo kuzaganiraho
nk'ubu hari ukuntu amakipe mushaka kwabaho ni ikintu naromaritse mushaka kwabaho ariko mutabanje kureba ubundi acyakeneye icyo kugira ngo be kuri yari we muravuga ngo kagenda mu bitekerezo dushaka byacu ngo dore ngo ikipe nka yanga ngo umwaka ushize ngo cyangwa mu myaka ishize ngo Rayon Sports yarayitsindaga ariko muri yibagiza ko n'igihugu nka Tanzania ntabwo kingana n'u Rwanda popularite ntabwo bingana n'ubushobozi nubwo ushobora no kwinjira niyo pouvoir idasha y'umuturage ugasanga wenda ningana ugasanga hari ibintu byinshi biribaho ku buryo ikipe igomba kubiriho nk'ubu murazi umwaka ushize hari ikintu naromaritse ukiraho miga urakomerezaho ngiye ahubwo nanabisabe rwose muzadutumira ahangaha tuza kugaragara kuri za strategy n'uburyo amakipe abaho ahandi kuko turabizi turabibona avuze ikintu cya pouvoir d'achat kuki mu Rwanda uruganda natanga urugero serusuko rwamamaza tuvuge nka simerwa n'urugero itamamaza ngo izifate ikipe nka Kiyovu cyangwa Ice Kigali tuyamamaze nuko usanga inganda zacu hano inyinshi production yazo ntibahazi isoko ubwabyo ntibahazi isoko bakavuga ngo ndamamaza iri riziki ko nibyo mfite ntahazi isoko hariya hanze icyo ni kimwe akenshi inganda zacu zifite na monopole yego ni monopole niyo mpamvu nawe ntawe zihangaye icya kabiri noneho ari nakubwira ngo mwebwe uwo mupira wanyu ninkuzamo ari amaradiyo yirirwa atukana nitutayama ni nkwamamaza uri ikipe y'umupira w'amaguru radiyo runaka ikansaba ko nayo nza kwamamaza kuri radiyo singeyo ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo bazasebya produit yanjye kubera ko ntagiye kwamamaza harimo ibintu byinshi cyangwa se ya kipe ninayamamazamo batayikunda ntibasebya na produit yanjye byose harimo ibintu byinshi twazabiganiraho n'ikiganiro kindi kubera ko nk'ubu ndagenda ku kintu nagiye umwaka ushize ni ikintu naromaritse habaye amakipe atatu yagize ikibazo cyo kumara nk'icyumweru atitoza kubera ibibazo by'amafaranga buriya ubundi mukuri nta nubwo wahita wibanza kuzibwira ngo nimugoroba abakinnyi ngo bakaze ngo ahubwo banza ubone icyo kibazo urabona ko zifite ikibazo cy'amafaranga hari ikibazo cy'amikoro hari ikibazo aho kuziya ngo uzi banze kujya kwipasa muremure ahubwo nibanze zisake nk'uwo barisa ntabwo wayibwira ngo igure umukinnyi w'igihangange nayo migambi yarabikomoje wenda ku banyamakuru ushaka kugereranya n'ibya Tanzania cyangwa ibyo hanze nka Manchester ngo uko ibayeho ngo kuri Rayon Sports itabaho ibyo rero nibyo mvuga niyo mpamvu n'itangazamakuru narigarukagaho akenshi rero impamvu umuntu abizijyanamo ngo ni ukugira ngo muzazane n'abakinnyi mugurishemo nimuzigishe uburyo nimwigishe nako umuntu atwigishe twese twige nk'uko mu mahame yanyu y'itangazamakuru harimo kwigisha hakabamo no gutanga amakuru mutwigishe twige tuvaho turi wenda tujye imbere ariko mwe kutuyobya nimbo ikintu kiriho wowe wifata nanjye ubwo namwe ba Joseph ubwo turi gutanga wa mugani n'umuti byaje namwe ba Joseph bayoze mu amakipe mureka kutugura ntabwo turagira kuri icyo reka mbabwire ikindi kibazo gikomeye cyane kiri mu itangazamakuru rya siporo ubundi nta munyamakuru ujya mu kiganiro atateguye ikiganiro noneho rero ubu bisigaye ari iki baricara hariya kuri WhatsApp bakandikirana ngo turaza kuvuga kuri izi ngingo nabwo iyo hari uwabitekereje barangiza bakaza bahagera kubera ko za ngingo ni utuntu dukeya ntibateguye ntibasomye ntibagize iki ntabwo mfite paje runaka noneho bagasa n'abari mu kabari ugasanga ikiganiro ni rigara ni kwakunda umuntu avuga abantu ugasanga bari ku gisoro bataziranye iryo kosa ni ikosa rikomeye cyane ryo ariko ndishyira cyane ku buyobozi bw'igitangazamakuru kuko abayobozi b'igitangazamakuru niba umunyamakuru atateguye inkuru ari buze kubwira abantu yageraho agatangira kuvuga ibyo yarose n'ibyo yabonye ibyiyumviro abatota akunda ibintu byose agatangira kurunda aho ngaho agatangira ati kanaka ati burya fiyanse we n'uyu ati ariko bamuciye umugongo ati ufite n'undi mu gatenga ati ufite n'undi ukajya muri vi purive z'abantu ugatangira ukavuga uriya mukinnyi ntara batatu tutari ko twahise dukora 11 y'abasirikare kuri iki ngiki ibirenze ibirenze 80% ku ijana by'ibitangazamakuru bya siporo bose niko bakora nizizana ngo kwa ntuwari uvuze ngo agahita ariko ngo tujye dupanga urumva ugasanga
abantu nibateguye ubundi aba chief editor sinzi niba bakibaho bakibaho ngo bagende bavuge bati umuro kugira aba chief editor ni kibazo none gikomeye ariko hari umuyobozi w'ikiganiro ibyo byo byose ubwo ko mwicaye hamuri batatu hari umuyobozi yakabari ushiraho yoyo kubataza umurongo mukavuga muti turahera ku makuru yo mu Rwanda mu Rwanda inkuru zihari n'izihe mu makipe zihari n'izi ni tuhava turajya muri Afrika turavuga kuri ibi nibi nibi ni tuhava turajya hanga ndakubwiza ukuri ngo aho ni utazumva rya kosa umuntu akubwiye ati reka tujye muri Kiyovu aravugamo ibi ariko wahera muri ryo ngo wahera hari ngo ntago baraza ngo mube bategere ngo muze ngo mukanye ngo ntago baraza ngo yango twe tuyi mu yongiyo nkavuga ngo rero yajyana kuri isaha gye bareka tugane ku muti mbabwire icyo ntekereza kandi n'inzego z'ubuyobozi byumve ndabizi igihe byari bikomeye mu bitangazamakuru ka kandi nahereyeho bavugaga ngo munyangire yahindutse munyandikire hari ibinyamakuru sigiye kubivuga amazina byinshi byanahagaritswe icyo gihe kubera ko byari bigeze ahantu abaminisitiri beguzwa nuko abanyamakuru babanditse murabyibuka migara kera muri bya binyamakuru abana babaga bacuruza ugasanga kuri paje y'imbere hariho amafoto y'abaminisitiri hariho abajenerali hariho ibiki hariho bavuga wajya gushaka inkuru imbere ukayibura bati generale kanaka byagiye uzajye kuri channel uzasanga byacitse Joseph uvuze ibi so ibyo rero icyo gihe cyarageze inzego z'ubuyobozi bw'igihugu ziravuga ziti stop ibi ntago tugomba gukomeza kubirebera yego uyu munsi RGB iri mu matorero n'amadini irimo iragira yahereye hari naho bari gusenya rwose n'izigomba gusenywa zirahari ntekereza ko RGB kuko niyo nawe ngewe nawe izishyire imiyoborere igomba rwose ngewe ndabisabye kandi hari n'izindi nzego abantu bagenda bahuriramo RGB igomba gutunga itoroshi mu itangazamakuru cyane cyane rya siporo kuko yari itunze mu nsengero kuko yari itunze mu nsengero oya si ukubatera ubwoba kuko RGB igomba ikaza igakurikirana ikareba ibyo bintu byose ikareba ikananyuza mu kayunguruzo reka reka mbabwize ukuri iki gitangazamakuru bashobora kuvuga bati mu gihe tukireba ibibazo byanyu habe hakora izindi porogaramu bya siporo ariko Joseph utekereza se inarinyuze no muri ayo makipe kuko turabyemera twebwe turabyemera nabo batanga amafaranga turabyemera rwose kandi burya wijya kurisha ihera ku rugo bashatse bahera mu makipe ariko itangazamakuru ryo riteje ikibazo gikomeye cyane ariko se mwari mwagiye ku murongo reka mbabwire twajya ku murongo oya reka mbabwize iki mbabwire ukuri mwamaze kurenga urubibi kurenga imbibi ni ukuvuga ngo mwaratandukiriye mugeze ahantu ntaza narigiye kuvuga ikintu gikomeye ariko reka nkihorere ariko icyo mvuga inzego z'ubuyobozi zigomba kubihagurukira ariko natwe twirebeho noneho abayobozi b'amakipe ni gute umuyobozi w'ikipe yumva agomba kugira abanyamakuru be mvuge ngo be agendana ku mufuka ku buryo niyo agiranye ikibazo na mugenzi we ababwira ni nko gushumuriza ngo mufaturiye ugasanga abantu bari mu bintu bitagiraho biva bitagiraho bigera reka mbabwire twagize amahirwe umukuru w'igihugu n'ubuyobozi bafatanyije batwubakira ibikorwa remezo yego ariko birababaje uyu munsi niba turi kuvuga ibi nonaha ejo cyangwa ejo bundi tuzinjira muri stade regionale hariya Pele stadium twageramo twahuye na polisi yakaza abantu 50 nabo batishyuye harimo abanyamakuru harimo n'abandi bantu bangahe ejo nzifuza kujya gukinira muri stade amahoro abafana bazaza bahamagawe nande ni mwebwe mwakagombye kugira uruhare rukomeye cyane kugira ngo abafana baze ariko ni mwe mugira uruhare rukomeye rwo kuvuga reka mugiye kureba iki se ayise kese irabereka iki polisi iri reka abantu se babagira ari gihe abayobozi buretse gato Joseph nguce mwije gato ari gihe abayobozi b'amakipe nabo bakoze amakosa banafatanya nabo banyamakuru bakagura abakinnyi badashoboye ntunakurura abantu ku kibuga nibyo nakubwira ariko natangiye kubwira cyangwa ufite abanyamakuru babiri ukoresha kandi bakavuga bati none se kuba bafite radio yabo bahisemo ikiganiro bahisemo urumva rero ikibazo aho kiri byahindutse amashyaka amakipe afite amaradiyo ba nyiri ibitangazamakuru bakabirebera ubwo ndavuga impande eshatu hari abanyamakuru hari abayobozi b'itangazamakuru n'abayobozi b'amakipe buri rwego rwagombyera kenshi yavuze ikintu gikomeye buriya nuko mutacyumvise neza yavuze ati ariko kuki abantu batahamagarwa bakicara hamwe kandi RGB yabikora minisiteri yabikora guhamagara ba nyiri ibitangazamakuru bagahamagara abayobozi b'amakipe bagahamagara abanyamakuru bakome bavuga bayoboye abandi ku bitangazamakuru bakababwira bati dore rero umurongo ni uyu kandi uyu murongo uzawurengaho
azahanwa RGB nibijemo iyo ministeri kazamo nzego z'amashyirahamwe zikazamo amakipe nayo akazamo hakaza none n'abayobozi b'amaradiyo ariko bakajyana n'abayobozi b'ibiganiro ubusambo bwacika abantu bakaganira ku kindi kintu kurambije kandi izo nzego zose ubundi mbere y'uko nitwaba tunavuna ubuyobozi bwacu ubundi twebwe abantu bo bireba kuki abantu bati abantu batazakira ya miga itangazamakuru yasabye minisitiri ubuyobozi ukabona nabwo nibwo mwenterevira ngo mubutabare ubona abantu wenda atari ko babishakaho nanjye ngiye kukubaza ubundi none nabyo twibyibaza minisitiri w'ubuzima banze shyira mikoro minisitiri usebya kuki atakureka nyine nyawe niba atuje akabireka n'uyu siporo yakire gutya kuki atuze n'uwese mutangaza urashaka kurega umusebeje afite ibimenyetso ariko nanone hari ibiba migambi twese tubona muri iyi siporo umuntu akoramo mushobora kubyita ko ari ugusebya n'ibyo pfosi niyo yavugaga wowe ikipe yaguze abakinnyi babi nta kigenda uravuga ko perezida yayibye ibyo amafaranga cyangwa se uri diregiteri muri minisiteri hari ikosa runaka wakoze reka arangize Joseph ari gushaka nko kunshuka niba ariko nabyita ngo ngende mvuge ngo rubanda nimuze dore ikintu urabukome bagera bagasanga nta kirimo ese ubundi Leonida ubwirwa n'iki ko yaguze wenda ari ubushobozi basanze nta kirimo se Leonida nta participation ubukoze ubu bakundishije umupira reka reka nkubwire ubu mwari muzi ko hari ahantu imipira y'utugari cyangwa amasegiteri yaba abantu barupigapiga igira abafana kurusha amayeki porofesiyoneli kandi twinjiye tutamo amahirwe bazajya mu murengere kubera iki si byo se nyine nkubwira mwebwe urwo uvuze utyo abafana bakaza utagira ngo ntube ukoze ikintu gikomeye kandi n'ejo azagaruka ni ukubakundisha umupira naho ubu ngubu ikintu cyitwa umupira w'amaguru rwose abantu basigaye baza ari babane reka nkubwire hari abantu nzi baza mu mupira kuri buri mace kubera ko ni pasiyo hakaba n'abandi bawucitseho kandi bawuciweho n'itangazamakuru oya n'itangazamakuru ubivuga rero n'idasi n'ab'iburayi kera migambi arabizi haba abarebaga ibyo mu rwanda n'abareba iby'iburayi ariko uzi ko nabo bamaze kubicika kubera kumva izo radiyo akavuga ati aha manchester yanjye yarapfuye burundu ukumva uririmo umupekeramo manchester uburyo yapfuye bikarangira nayo ayivuyemo burundu rega hari ikintu Joseph buriya yakomojeho gikomeye kuvuga ko abakinnyi ari babi ubundi wowe rero n'idasi wowe ugomba kuvuga uti hari manche yahenze kigali na polisi uwagiyeyo imorokoro zaguzwe ntabwo ari imorokoro ese urazogereza ikipe yatsindwa kabiri gatatu kane aha iyo buryo ikipe yatsinzwe n'ubundi beneyo aribo bakunzi bayo cyangwa abafana bayo ni nabo babyemeye ariko akamaro k'umunyamakuru nawe ni ukwicara akabwira abakunzi b'iyo kipe abatarageze kuri mace ikipe yatsinzwe mu buri buryo umunyamakuru arabivuga akavuga ati mwebwe ntabwo arebye rero siporo wenda namukura impamvu rero siporo yatsinzwe byagaragaye ko abakinnyi wenda bamukura bashoboraga no kuba umunsi kuza ari bameze neza kurusha aba rero siporo ariko ushobora no kuvuga uti banza nyumva abareyo bari hasi batari ko wenda barusha ubushobozi mace se niba mbi ku muntu ese miga umunyamakuru ntabwo yemerewe kuvuga ko ikipe yaguze nabi arabyemerewe ashobora kuvuga ati uko mbona cyane cyane ko uburiganya nubwo mwemeza ko ubundi yaguze nawe ubwirwa n'igihumbi amafaranga yamutanze ko batanabipiburiye erega amakipe banza waritaye se gute ko nta n'ibimenyetso werekana erega ni nawe ubwo niyo tike ipfira ubundi kuyatara waza byibuze ukavuga uti dore nimurebe iyi kontara ese koko uyu mukinnyi namwe wenda bamurebye akwiye miliyoni ijana ariko bigumaho kuko wari n'indasi wenda umuntu yashaka kubwira ngo ariko buriya ngo migambi urabizi ko yaguzwe miliyoni ijana nawe ugahita ubitwara ubundi ubwo busesenguzi reka mbabwire tujye tujya n'inama ubusesenguzi bwo kuvuga ngo rero siporo uyu mwaka yaguze nabi ntabwo bwagombye gutangirana na shampiyona ahubwo bwagombye kuzakorwa shampiyona irangiye kuko ni evaluwasiyo cyangwa evaluwasiyo mi parikoro sezo turangije fazare n'urugero cyangwa hamaze gukinwa imikino itanu wakwevariwa ukavuga uti muri iyi mikino itanu biragaragara ko rero siporo abakinnyi yaguze nta musaruro bari gutanga naho gutangira kuvuga ngo yaguze nabi nta na mace n'imwe barakina ikibitera ni cya kintu mwavugaga umuntu avuga ko rero siporo yaguze nabi iyo atabigizemo uruhare kubera ko nyine abenshi nyine nk'uko twabigarutseho abenshi uba usanga barinjiriye amakipe bakabamo ibisambo igihe rero siporo itamuhaye umurimo akavuga ati ubwo rero siporo si iyange yarapfapfanye nta kigenda cyayo ariko igihe yaguraga yaremuhaye umurimo
cyangwa se yaramugize ko ari we nawe ugomba kubigiramo uruhare, yaravuga ati Rayon Sports yaguze abakinnyi bakomeye cyane akenshi buturuka kuri ubwo busambo nyine, kubera ko nta ruhare aba yaragize muri ibyo bintu, nibyo ngibyo ginavuga. Umuti ni uko twa tusoza na analyse zikwiriye amakuru mukayatanga uko akwiye, mukigisha nkuko itangazamakuru ribisabwa, abandi wenda burya burega umuntu wese nibi ntabwo ari cyane cyane ko buri nibi kenise hari ijambo wenda yakoresheje, nubwo wenda abantu nabonye ryarahitinze rikagira umupira n'ubundi niwe yaravuze ati umupira ntabwo ubera mu cyumba imibonano mpuzabitsina. Oya ariko nibyo ntabwo wihisha, nubwo yanabeshye ntabwo wajya kwihisha, noneze wakwihisha ntabwo wakwihisha. Umupira barawuvuze yuko turi bujye kuri Pre Stadium, wenda dushobora kurushanwa n'ubushobozi bwo kureba bibaho umwaka bafite, hari ibyo wenda yabona undi atabona, ariko muri rusange ni ibintu bibera hariya. Mureke publiki nabajije, mureke nuko Joseph hari n'ikintu avuze, munigishe n'abantu no kugira patience. Ikipe uziko ikipe inganya ngo kabiri uti iyo kipe ntiyatwara igikombe, se nta kipe twabonye ntabwo urugero byaranabaye no mu Rwanda. Rayon Sports muri 2013 yigeze kugira 0-9 match eshatu ariko byavuye yitwara igikombe. Ibyo rero mugende kwanza namwe n'ubwanyu, nubwo muvuga muri abanyamakuru banze munavuga, ariko Sport ubundi imiriti namwe ubwanyu mbona na forma n'ubumenyi muri byo nabyo bitari, ariko migambi niyo mpamvu mvuga nubwo yego twikubisemo rwose tushaka kwihana, ariko namwe mecenyemo n'akantu k'iterabwoba kuko ntabwo nuwambwira harabura icyumweru, hasigaye icyumweru kimwe ngo shampiyona itangire, ikipe nibwo igishyiraho umutoza ngo umuntu ngo avuge ngo yewe we ngo ndabona ngo ibintu ngo ukabishima. Oya njya kubavugamo cyane ikiganiro nabo bihane, nabo bihane, nagiye mbona bavuga ati wewe wavuye muri iyi ujya muri iyi ujya muri iyi ngo nuwuhe barasoma soma, ariko twebwe twavuze ko bavuze ati umunyamakuru wa mbere wiba amakipe ni Anta ati nawe ikibazo cyo ni rusange gifitwe n'ubuyobozi bw'amakipe butazi ibyo bakora, hanyuma n'ibitangazamakuru bitagendera ku mahame y'umwuga ababikorera bazanamo ubuswa. Ubona witwa Abuma TV Rwanda ni igitekerezo cyatanze uyu nsabi yaremye reka bari we mbasorejeho Donesta ati yo numvise abanyamakuru bubu nkabagereranya n'abakera nka Shyaka Clever n'abandi numva narira, cyangwa se abubu nkabarambika hasi nkabakubita ishyamba. Nisingizwe Chris ati rebo ni dasa asaba imbabazi, uribuka ukuntu wavugaga ngo barampute na Dawuda n'abaswa atusaba imbabazi byazisabye by'ingenzi ni ibyo gusa. Rero ni dasi icyo duhurizaho twemera amakosa menshi turayakora y'umwuga pe turayakora, ariko ntibikwiye ni nayo mpamvu twakize iyi topic kugira ngo n'abagenda babyumva bikosore. Hanyuma Joseph hari ikintu Migambi yakomojeho avuga yego abanyamakuru ayo makosa ya etike abamo n'ayindonke no gushaka amafaranga, ariko se Joseph uri mu buyobozi bw'ikipe kuki abayobozi b'amakipe bubaha urwaho abo banyamakuru? Cyo nacyo tubanze tugitindeho yagikomojeho Migambi, kuki umuyobozi yitwaza abanyamakuru? Burya rimwe na rimwe haba hari abafite faiblesse, ni ukuvuga iki, iyo ukora ibintu utazi neza hari igihe wibeshya ko abo banyamakuru babizi kurusha uko wowe ubizi, noneho bigatuma uhora uvuga uti nintabaza mutangaza ibi ubu ni inkuru ibi ejo azavuga ibi, nintabaza kana kibi ni inkuru ibi bizagenda gutya. Ariko iyo uri umuyobozi uri stable uzi neza ibyo ukora urabikora, ibisigaye ibikorwa bikivugira. Ntabwo jyewe nemera ngo n'abayobozi babanza gukora za lobbying mediatique kugira ngo ibintu bye ari gukora bibone kujya ahagaragara, ahubwo wowe urategura ugakora, ibisigaye abanyamakuru ahubwo bakaza bashaka amakuru byiza byagezweho cyangwa ku bibi byabaye bakubaza impamvu byabaye. Ndabaha urugero rworoshye cyane, uyu munsi nari ndimo mvuga mu kanya ku bya YouTube, hari ikipe mushobora kuva hano mushaka kumara icyumweru hano muvuga ku mupira w'amaguru mwumvuga icyicaro cya mbere mukarangiza icyumweru hari ikipe mutaravuga. Oya ni byinshi kabisa, sibyo? Ariko kandi iyo kipe nayo hari amakuru ifite, ariko hari ikipe zibakondisiyona kuzivuga bya mwa wabishaka utabishaka urayivuga. Bivuze iki? Niba ikipe iyoboye urutonde n'urugero nk'uyu munsi turi kuri 12 ngirango tuyobowe na Gasonyi,
uri oblige ntabwo ntushobora kuva muri studio uvuga kuri championa utavuze kuri Gasogi nuko iri kugira gute hari byiza iri gukora icyakabiri gitanga amakuru noneho ni ibibi ikipe ya nyuma tuvuge urugero nk'uyu munsi vision niyo ya nyuma ku rutonde ni ya nyuma kandi hari ikipe zitarakina kubera umwenda w'ibitego igizite ifite nabyo kuyivuga biroroshye ariko iziri hari hagati ushobora kutazivuga ugacaho ukigendera so bisaba rero ko uburyo bwiza bwo guha amakuru abantu ni ugukora ibikorwa bibakonvenka bituma baza gushaka amakuru aho hantu kuko uyu munsi najyaga mbivuga kenshi ubu noneho ndongeye mbisubiremo urugero nka esi kigali igihe yasohokaga inshuro zose yasohotse wari kugira ute ngo utayivuga bishoboka waza mu kiganiro se ntuvuge kuri esi kigali kandi igiye ariko polisi yarasohotse ariko ushatse inkuru zose n'ibyo nkeya yego ariko icyo mvuga nayo ariko esi kigali icyo gihe yari yarabonetse abanyamakuru benshi niyo mpamvu ariko na polisi nubwo mutayivugaga ejo bundi mwaravugaga ko mwabuze amakuru yayo mwabaga muyivuze buriya nubwo wavuga uti polisi nta banyamakuru yatwaye n'uwo yagombaga gutwara witwara bini za kiman ariko iyo ni inkuru nayo uba ubivuze polisi imenyekanye ko yagiye ariko joseph ngewe reka nanjye ncomekamo akantu kuki ahubwo mwebwe aho kujya gushaka abanyamakuru ukorera isibo leonidas ukorera yavuze neza ubyo kwa mwandikira ubwo yate dore bibacu bimeze gutya tubanze tunashimire Lyon Sport kwanze tunayishimire yaramforushije departement yabo ya media kugera aho banatekereza wenda n'ikiganiro isango cyabo cyo ku isango yewe n'umuvugizi wabo ari isango ya simbizi kuki mwebwe mutavuga muti reka twebwe nka Kigali aho kujya gushaka leonidas mutangazaji wo kwisibo ngo tuvuge neza turanforosa ahubwo departement yacu ya media ahubwo iyo departement aba ari ijya nk'ishaka idusingiza iyo ari ijya gukora ibyerekeye mediatize yacu reka mbyite ububanyi n'amahanga ibyo ububanyi n'amahanga PR ibyo ajya kuganiriza ahubwo abo banyamakuru cyangwa se bareme inkuru zikurura abo banyamakuru njye navuga ko nk'iwacu iyo departement irahari kandi ikora akazi kayo neza ariko harya n'indo yirimo reka ntayo irahari ibaye icumbagira ibaye icumbagira hari igihe yahinze rwose ubona ko abayirimo igihe ikipe yari ifite agafaranga abantu bose ifite ba babarawo abantu basingiza ariko ubu igihe yagiriye mu bibazo buri wese yarahunze asiga rufotora gusa urumva bavuze ngo esi kigali yakiriye nka miliyoni magana atandatu hari igihe joseph ukivamo hari igihe abantu bayirwaniye gukora social media ari nk'abantu icumi kandi b'abanyamakuru ibonye miliyoni magana atandatu yahishije imineke ntiwabaza biruka ubu murashaka kuvuga ko se dukennye ku rugo ntabwo mukene ariko abantu bose barabahunze kuko ntacyo bariranye cyangwa se mufite ubushake bukeye bwo kubagurura ubona ko ntacyo muza kuvuga murataka iki ahubwo ikibazo ntaho kiri ni ukuvuga ngo icyo turi gukanda n'ubundi nicyo mugarutseho ni nabyo dushaka nyine ngo ejo nimuyabona bazabayoboka kandi muzabaha icyuho ni ukuvuga ngo ni nka bya bindi by'umukecuru uhishije aha nibyo nashatse kumva atabura baza gufata kuri iryo funguro ariko reka mbabwira ikintu kimwe uziko n'abazaga muri asambure jenali zanyu bakicara bakanatora cyangwa bagatanga ibitekerezo ubu bahunze bagiye mu yindi kipe ibyo byo simbizi nyine bagiye muri aperi bamwe nyine reka tubivuge babaga muri esi kigali barayobotse muri esi kigali tugira umunyamakuru umwe gusa ndetse n'abandi bagiyemo abandi si neza wowe ntabahure ntabahure nabikisha sawa mugira uwe munyamakuru wese abahure n'ikintu amazina bayavuze umunyamakuru wanyu ni indi karalise ni umunyamuryango karalise ngabo ni umunyamakuru karalise ni umunyamuryango ngabo ashinzwe ubuvugizi bwa Rayon Sport ni umunyamakuru nyine ashinzwe departement ya media wanyu ni indi umunyamakuru ntabwo ari cyo ashinzwe navugaga ko hari umunyamakuru w'umunyamuryango uba muri esi kigali nk'umunyamuryango ariko ntabwo ashinzwe gutangaza uyu ntabwo biba byapfuye mwemerewe kuba abanyamuryango ariko ikibazo nuko byazakabijyana kuri icyo makuru utanga nababwiye ngo ikibazo kiba iyo ufashe uhejeje inguni mu makuru utanga ukabogama ukagenda noneho si no kubogama gusa ugacurama ukagira ngo ujye hari abantu najyaga ndeba kera basimbuka kuri za trampoline n'ubu barasimbuka mu mapisine ugasanga umuntu aracuramye ukagira ngo aragira n'ubu barahari abanyamakuru umuntu agera kuri mikoro ukibaza ariko uyu muntu ibi bintu avuga arabizi nk'ubu gihe hari abanyamakuru usibye ko tumaze gukura migambi nubwo yavuga ngo murumuna wanjye nta murumuna w'umusaza tumaze gukura turimire bihagije hari umunyamakuru ujya kuri mikoro akakuvuga nk'umuntu ukuzi neza atakuzi ataranakubona atazi naho utaha atazi naho wasanze perezida wa ferwafa witwa bega aramubwira ati ari kumwe n'umushuti we aramubwira ati bega
atabegura muza atabega no musaza gabo wisho mupira avuga ibintu bibi cyose yanakagabo yanakagabo kigikara yakije mupira ati kanjiju kandi bahagaranye bahagaranye nyuma namaze uramuzi neza ati abega se ko suyu nguyo ubwo yari umwe no namubwire niki mbabwire niki nkubu hari umuntu nzi w'umunyamakuru nawe umu agent agize atyaraje kera numu agent se w'ibyangombwa cyangwa numu agent ariko babita ariko ndavuga ubwo ni igisambo ni commissionaire ubwo ni igisambo ibyangombwa byo banyarwanda benshi bakoresha ntabwo byo mfite tugiye araje igisambo araje atugurishije umukinnyi turamuguze arakomeza arakina nta kibazo kiri ndamwibutse ejo bundi ngiye kumva numva rimaromongana kuri radio ati burya ati Joseph ati ahubwo tutamuhaye amafaranga ngiye Joseph mpabwa amafaranga nande n'umukinnyi se na agenti nande genda umuyobozi nige utanga amafaranga si ngiye kugura umukinnyi kugira amafaranga bayansubize akabivuga kandi ubwo nabagenzi be bicaranye ukumva barimo baracekamo akantu te abayobozi se tenurutabana nibyo yiberamo sinja urose ati sibi n'ibihibi kandi kubera iki yenda mwahuriye ahantu fakture yarayizanye igutuye hejuru nabo yasengereye utanazi ubanze kuyishyura uramubwita ibyo nta gahunda twari dufitanye nabyo kikaba ikibazo ugasanga hari ibintu ubona nyine byica umwuga w'itangazamakuru bikanagira impact ikomeye cyane ku makipe ariko nyine niba twavuze ngo abantu babiganire kandi babiganire neza numva ibyo aribyo byose nzi neza ko iki kiganiro abanyamakuru bose baraza kugisubira mu barahuze bari mu bindi ariko baraza kugira nabo bari mu byabo rero ntekereza ko inzu umunyamakuru ukodesha izo fakture ibyo biryo byawe si umutwaro w'umuyobozi w'ikipe ukora se ntawe urahembwa ni umutwaro w'umuyobozi w'igitangazamakuru kuba ufite umukinnyi ikipe ntimwemere ntabwo bivuze ko ikipe uzajya kuyivuga nabi arabakora nabi ugasanga ariko butoye abe hafi mu biringaniza ubikurikirane reka tubanze twamamaze tumike ubundi tugaruke noneho tujya no ku bandi twavuze tuza kuganira nabo.